Hello ladies and gentlemen, nizere kumeze neza aho dukurikiranye gatanu kuri gatanu. Njye mugiye kubona muri aya makuru nk'ibisanzwe ni Kiki, gusa nshishikariza uwo muri cyane bwa mbere kuba like na subscribe kugira ngo amakuru ajye kugeraho mu ba mbere kandi tubashe no kwagura umubare wa YouTube channel. Amakuru tugiye kubagezaho n'amakuru avugwa hariya muri Syria, aho muri Syria abatavuga rumwe n'ubutegetsi bwa Perezida Bashir al-Assad binjiye mu murwa mukuru w'icyo gihugu ariwo Damascus, maze batangaza ko babohoye Syria nyuma y'imyaka 24 y'ubutegetsi bwa Assad. Aho kandi bagiye batangaza ko mu butumwa banyujije kuri televiziyo y'iki gihugu cya Syria, aho bano barwanyi bavuze ko bahiritse umunyagitugu al-Assad usanzwe ayoboye iki gihugu ku butegetsi. Bongeraho kandi ko barekuye imfungwa zose zari zifungiye muri gereza zo muri uyu murwa mukuru. Nanone kandi nk'uko ibinyamakuru byagiye bitangaza, byatangaje ko kugeza ubu ntawe uzi irengero rya Perezida al-Assad, ariko amakuru aremeza ko yaraye yuriye indege agahunga igihugu. Nanone kandi Minisitiri w'Intebe wa Syria Mohammadi yatangaje ko guverinoma ayoboye yiteguye gufatanya n'abahiritse ubutegetsi kugira ngo babe bahanahana imbaraga binyuze mu mahoro nk'uko yagiye abitangaza. Kandi nk'uko byagiye bitangazwa, umutwe wahigitse ubutegetsi bwa al-Assad wari uhuza ayoboye igihugu cya Syria wafashe ubutegetsi bwo muri Syria uzwi ku izina rya Hayat Tahrir al-Sham, mu mpine ni HTS. Uyu akaba ari umwe mu mitwe myinshi yitwaje intwaro yarwaniraga muri iki gihugu kuva hatangira intambara y'abasivile yatangiye mu mwaka wa 2011. Ariko nanone by'umwihariko tariki 27 Ugushyingo muri mwaka turimo 2024, uyu mutwe watangije urugamba rwatunguranye mu bukana bwarwo, kuko byatangajwe ko mu gihe kitageze no ku cyumweru bari bamaze kwigarura imijyi ikomeye aho muri Syria, harimo uwo uzwi ku izina rya Homs na Aleppo. Kandi nk'uko byagiye bitangazwa, byagiye bivugwa ko izi ngabo za Syria zitigeze zigerageza kubarwanya, ahubwo ngo zo ikintu zakoraga zarahungaga cyangwa se zigashyira intwaro hasi mu mahoro, nta rugamba rubaye ngo babe barwana n'abo bantu bitwaje intwaro bafashe igihugu cya Syria muri rusange. Nanone nk'uko byagiye bitangazwa, kuri ubu agace gato ka Syria gakora ku nyanja ya Mediterranean niko gasigaye katarafatwa n'uyu mutwe. Kandi byagiye bitangazwa ko umuryango wa al-Bashir al-Assad wari umaze imyaka 53 ku butegetsi aho muri Syria. Kandi byagiye bigaragara ko Bashir yagiye ku butegetsi mu mwaka wa 2000 asimbuye se witwaga Hazaf al-Assad, nawe wari warafashe ubutegetsi mu mwaka w'1971. Ni aya makuru twari tubafitiye ari kuvugwa hariya mu gihugu cya Syria. Nshishikariza umuntu ukigera hano bwa mbere uri kutwumva kuba like, share na subscribe kugira ngo tujye tubasha kubana gatanu kuri gatanu. Njye mwabanaga muri aya makuru ni Kiki nk'ibisanzwe. Ciao ciao, duhure mu yandi makuru. Imana ikomeze ibarinde. See you next time.